Reka Uwiteka bagire neza muri gitondo ndabashuhuje kandi reka dushime Imana ko yemeye ko tubyuka amahoro si ku bwacu ahubwo n'ubuntu bwayo suko turi beza kurusha abandi batambutse reka mumfashe dushime Imana reka rero tubahe ikaze n'ubundi ku byigisho TV muri gitondo kugira ngo muze dufatanye twigire hamwe dusangire hamwe ijambo ry'Imana ikaze kandi reka dushimire abantu bose mukomeza kudufasha Uwiteka abahire kandi n'abantu bose bakomeza gukurikirana Uwiteka abagire neza ni ya timu n'ubundi tumaranye cyumweru tugiye kumaranye cyumweru ni njyewe Janvier ni hanabayo turacyari kumwe n'ubundi na havuga Imana Leonari ndetse na Danieli reka mikaze Leonari maze adushyira imbere y'Imana dutangire ikigisho cya mu gitondo Data mwiza turagushima mu izina rya Yesu Kristo wabanye natwe mu bihe bishize n'igitondo uri kumwe natwe nk'ukabera niwe umuyobozi we mwigisha ukomeye cyane kandi wumvikanisha ijambo ryawe kuko niwe waryandikishije reka tumugusabe kumpundi wanamuduhaye ariko mutwongeye ku rugero rushyitse kugira ngo adukomeze yagure ibitekerezo byacu kandi iri jambo rijyane na ryo rigire imbaraga mu mitima y'abaryumva kandi ribahindure mu izina rya Yesu Amen. Turi kuwa kane uyu munsi ariko yabaga kwifatanya n'Uwiteka Imana yawe kwifatanya n'Uwiteka Imana yawe n'ubwo isi yose yabagiye muri bari ya Peori we ukifatanya n'Uwiteka Imana yawe niyo tugiye kureba ni irihe shyanga rikomeye cyane ubwo ni umutwe wa kino cyiciro cyose ngo tugiye kureba kuko nicyo dufite igikurikiraho mu mirongo mike ikurikiyeho nyuma yo gutya wa kabiri kane umurongo wa kane ni imwe mu mirongo yimbitse cyane kandi myiza cyane iboneka mu byanditswe byose igihe burayo kirahebuje umuntu yavuga ko mu by'ukuri ubutumwa bwo gutegeka kwa kabiri buboneka ahangaha ibindi akaba ari ubusobanuro uko usoma iyi mirongo tekereza kubyo ku buryo bwinshi ihame riboneka ahangaha natwe dushobora kurikoresha hano mu tubwira ngo ikigisho kiki tugiye kwiga gikubiyemo ahubwo migisha kino kimwe cyose ya kino gengwe cyose uko niho gutegeka kabiri gushingiye noneho ngo ibindi biza ari inyunganizi kuri byo reka dusome izo mwe batubwiye turyumve umurongo wa 5 kugeza kwa 9 reka dusome gutegeka kwa kabiri 4 5 kugeza kwa 9 aravuga ngo dusome dore mbigishije amategeko n'amateka uko Uwiteka Imana yanjye yayanegetse kugira ngo abe ariko muyagenza mu gihugu mujyanwamo no guhindura nuko mujye muyitondera muyumvire kuko ariko ubwenge bwanyu n'ubuhanga bwanyu mu maso y'amahanga azumva ayo mategeko yose akavuga ati nukuri iri shyanga rikomeye n'ubwoko bw'ubwenge n'ubuhanga murongo wa 7 mbese hari ishyanga rikomeye rifite Imana iri hafi nk'uko Uwiteka Imana yacu ituba hafi iyo tuyambaje kandi ni ishyanga rikomeye rifite amategeko n'amateka atunganye ahwanye n'aya mategeko yose mbashyira imbere uyu munsi mwirinde gusa ugira umwete wo kurinda umutima wawe we kwibagirwa iby'amaso yawe yiboneye je kuva mu mutima wawe iminsi yose ukiriho ahubwo ubimenyeshe abana bawe n'abuzukuru bawe amen kubera icyo Uwiteka abinyujije muri Mose yavuze ibyo yakoreye abisirayeli Uwiteka yashakaga ko abantu bamenya ko bahamagawe batoranyijwe kubw'impamvu yihariye ni ishyanga rikomeye nk'uko Imana yabwiye Aburahamu ikimuhamagara bwa mbere ngo ave muri mu Bakarudaya ko nzaguhindura ubwoko bukomeye ariko umugambi wo kubagira abakomeye wari wo kugira ngo bazabe umugisha ku miryango yose yo mu isi kandi nubwo umugisha uhebuje wari uko Yesu Mesiya yari kuza abakomotsemo kugeza icyo gihe bagombaga kuba umucyo w'isi nzaguha kuba umucyo wo kuvira amahanga kugira ngo agakiza kanjye kagere ku mpera y'isi suko agakiza kabonerwa muri we
ahubwo binyuze muri bo Imana nyakuri ishobora gukiza yonyine yari guhishurwa binyuze muri bo Imana yari kugaragara Isiraeli yari yaramyaga kandi igakorera Imana yaremye ibiriho byose Imana y'ijuru n'isi abapagani baramyaga ibitare amabuye ibiti n'abadayimoni mbega itandukaniro rikomeye muri aya masomo Mose yerekanye ibintu bibiri byagiriraga Isiraeli abadasanzwe icya mbere Imana yabaga hafi yabo nk'uko yabanaga nabo mu buryo bwihariye binyuze mu buturo kandi cya kabiri kubera amategeko n'amateka atunganye ahwanye n'amategeko yose soma guteka wa kabiri kane itatu kabiri izindi gatanu ni iki kintu uwiteka yabwiraga cyari gikwiye gutuma bamenya umuhamagaro ukomeye bari barahawe reka twumve no somo kane yero ku mirongo itatu na kabiri avuga ngo wibuke iby'ibihe byashize byakubanjirije uhereye ku munsi Imana yaremyeho umuntu mu isi kandi uhereye ku mera y'isi ukageza ku yindi mera yayo yuko higeze kubaho igihwanye n'iki kintu gikomeye cyangwa ko humvikanye igihwanye nacyo na gatatu mbese hariho ubwo abantu bumvise ijwi ry'Imana ivuga iri hagati mu muriro nkuko wowe uryumvise bakabaho 34 cyangwa higeze kuba Imana yegeranyije kw'inyanja ishyanga iri kuye hagati y'irindi ibigeranyije n'ibimenyetso n'ibitangaza ni nambara n'amaboko menshi n'ukuboko kurambutse n'ibiteye ubwoba bikomeye bihwanye n'ibyo Uwiteka Imana yanyu yabakoreye muri Egiputa mu maso yanyu yego hano ngira ngo wenda mbahe mwamu muvuge ubwoko bwihariye bwari ubwoko bwihariye mu buryo bukomeye icya mbere ni ubwoko bw'umushibi ry'Uwiteka rivuga ibitangaza Imana yakoreye yanahandi bikorerwa ariko ikintu ushaka ko tuzikana hano ushaka ko tuvuga ni iki bari barahawe misiyo ngo amahanga yose amenye Imana biturutse muri bo ni ukuvuga ngo ni kureba Abisirayeli kwari ukubona ijuru uko baryaga uko banywaga byari byose byasobanurwa ko mu ijuru bayeho uko babyitwayemo turabizi barimo batubaza ngo nta gushidikanya Isirayeli yari yarahawe byinshi none bari kwitwara bate kugira ngo batabinyagwa biriya bintu ngira ngo kino kigisho ni kigufiya cyane ariko kirakomeye cyane kuko uyu munsi tukumva ijambo ry'Imana kandi amasezerano yo barahawe ibyo basabwaga uyu munsi abantu baduteze amatwi nabona ibyo basabwa cyane ni ukuvuga ngo uyu munsi Danieli ndi hano Jean Vene Ronald abantu bagomba kumenya Imana bandebye kuko ni inshingano Uwiteka yatanze niba abona imirimo yanyu myiza bahere ko imbaraga zo mu ijuru biragenda gutereho nari hano hari ikintu gikomeye cyane isi iragutse yego ubu washaka kujya mu rusengero ntuge ikoranabuhanga kujya muri iby'ubutumwa bwiza waba uryamye udashaka kugenda waba ugenda waba utagenda waba uri mu modoka waba uri umunyabute waba utagera n'ubute waba usenga waba udasenga iby'Imana uzabyumva byanze bikunze hari ibintu bizatakara mu matwi yawe uzabinyuraho cyangwa bizabisitaraho nawe rero ubu ngubu wamaze kwandikwa mu gitabo cy'abantu bafite amategeko y'Imana mu mutima wawe nubwo utayagenderamo nubwo utayakomeza mu buryo bufatika cyangwa bw'ubundi ariko n'ubundi yamaze kwandikwa muri wowe sibyo nta hantu wabihungiye ntabwo wavuga ngo Imana ngo ubusinyize muri iyi si y'ikoranabuhanga ntabwo wavuga ngo Imana ngo ntabwo nshaka kuyimenya ngo sinayumva hano rero hari ikintu Imana yavuze cyane mu murongo wa karindwi igice cyawo cya kane igice cyawo cya umurongo wa cyenda wirinde ugire umwete wo kurinda umutima wawe wo kwibagirwa iby'amaso yawe yiboneye bye kuva mu mutima wawe iminsi yose ukiriho ahubwo
ubimenyeshe abana bawe n'abuzukuru bawe. Ubu umuntu wese afite amateka ye yihariye y'ubuzima bwe, uko abayeho, uko abanye n'Imana, iby'Imana yamukoreye mu ruhande rwe arabizi, yaba ari umupagani udasenga, yaba ari umusenga. Ariko ikibazo gikomeye kubyaturira abandi bantu ibyo bintu, uko byamaze wamaze kubyemera ko ari ibyawe, byakorewe muri wowe, ukabyigisha abandi bantu, ni ikibazo gikomeye. Ikibazo gihari kuba naragiye kwiga nkarangiza, nkiga nkarangiza ishuri kugira ngo mbone uruhare Imana yabigizemo ni ikintu kigoye. Numva ko kuba narize nkarangiza ni umuhati nashyizemo, ni ubufasha ababyeyi bampaye. Kuba uyu munsi warabashije kugera aha ngaho kaburamye, nkubajije waratumbwiye ati urangiye mu buzima bwanjye, sinanyweye inzoga, sinishinze munagiye mu by'abagore, kugira ngo tumenye ibitangaza by'Imana byabanye nako. Ubwabyo nkuvuze biragoye cyane, kuko ibintu twagiye tugeraho byinshi, twumva ko hari formule twakuritse ngo tubigereho. Niko bimeze, ibitekerezo byacu babitekereje. Twumva ko ibintu twagezeho, abo turi uyu munsi, hari amaformule twagiye duteranya, turakuramo, turagabanya, dukira muri square root, ibintu bigenda bigerwaho gutyo gutyo. Niyo mpamvu Abisirayeli, reka mbibutse Salomo. Salomo igishushanyo cy'urusengero cyose cyari kimeze, ni Uwiteka wakitanze kivuye mu ijuru. Atoranya abanyabwenge, abanyabwenge bari baratoranyijwe mu buturo bwa cyangwa ku buturo bwa Mwiye cya Mose. Aba bantu bagombaga kuza kubaka urusengero. Urusengero rumaze kubakwa, muri kumva ni nk'aho byose gahunda y'Uwiteka yari yayobowe kwa rusengero, rumaze kuzura, rwitiriwe urusengero rw'Uwiteka igihe barutahaga. Uko abantu barusengizaga rwahinduriwe izina ngo ni urusengero rwande rwa Salomo. Ibi ni yo inzu y'Imana rwaba urusengero rwa Salomo, kuko Salomo yasanze abantu bose baravuga ati mwabonye urusengero Salomo yubatse, mu byahijuru rimushinja no kwitira inzu y'Imana. Kuba warabaye umugabo ukumva ko hari application wa police cyangwa ubu umugabo ukumva ko uyu munsi iby'ubukungu ufite iyo nani, hari abantu bakoze barakora ibintu biranga, hari abantu bize biranga. Bityo rero position irimo uyu munsi, ikintu ukora ni Imana yahagukize nk'uko ari yashyize umuntu urabiciye hariya, ariko rero ufite umurimo ugomba gukora kuri uriya, kuko uri umwana uri mu rugo ufite imbaraga ukwiye gufasha abatari mu rugo. Ni ukuvuga ngo imbaraga dufite zose n'ubutunzi n'imitungo ni ibitizanye ijuru ryaduhaye nk'uko byari kubiha janvier, noneho ngo abikoreshe umurimo w'Imana. Ingwane zawe ni izihe rero? Janvier yiteguye gukoresha umurimo w'Imana, yiteguye kuba ishyanga ridasanzwe ryaragijwe ibyera. Nyamara Yesu yaravuze ngo namutara abizwa ku butunzi bubi ninde wabaragize ubutunzi bw'iteka ryose. Mwakomeza sinzi hano ni ikintu ni uburyo twumvamo ikintu. Ibintu byose urya uko duteye kamera yacu y'icyaha uko yubatse ko ibintu byose ibiharanira ikabikorera, sibyo? Ndetse nibyo bayifashijemo ntago yemera ko bayifashije. Burangiye ndarenze ndakora pe, sibyo? Noneho rero kamera y'Imana yo iyije kugira ngo iha umuntu agakiza k'Imana, agakiza ko n'aba Petero bararyamye barasinzira ku musozi Getsemani, Yesu arwana wenyine. So ibyo bintu rero biba bihabanye bimeze gutyo. Imana nayo yabonye Abisirayeli nabo muri ubwo buryo ibazanira ibitirira ibintu batagize ikintu bakoraho na kimwe, ibita ubwoko bwayo, ibaha amategeko yabo n'amabwiriza yayo. N'uyu munsi icyo Imana ikora ni ikubwira abantu muremera ko mbakorera ibi ngibi. Muremera dukorane, mbaha imbaraga, mbaha amaboko, mbaha ibyo muvuga, ibyo mutanga byose ni njyewe ubibaha. Nyirango hari ikintu ushobora kuvuga hano gatoya? Munasenga twajya kumusoza. Ntabwo kuba ishyanga rikomeye kurusha ayandi ari ibintu byo kuvuga gusa ku munwa. Ushobora kubura aho ukirata ko wamenye Yesu, ukibwira ko hari ikindi kintu urusha abandi, ariko si imvugo gusa yo ku munwa gusa. Hano tubonye ishyanga ruta ayandi ni irihe? Ishyanga ruta ayandi ni tubonye ko Mose yarongeye basomera iki? Arongera basomera amategeko. Rifite amateka yihariye yabanyemo n'Imana. Arongera ababwira ati noneho muyigirute, muyitondere, muyumvire.
ngira ishyanga noneho muzare mwitegereze neza igihe abayisraheli bitonderaga iby'Uwiteka yabategetse bari bitangaza pe bagendaga neza barezaga bari abantu batangarirwa ariko noneho urebe gatoya igihe baryicaga gato ibintu byababagaho bivuze ngo ishyanga rikomeye ni rigendera ku magambo Uwiteka ijambo ryose Uwiteka yute yavuze kandi rega biroroshye cyane kuvuga ngo ushobora kwikuramo ngo ese ngo hari ibintu byose hari ibintu Imana yagukoreye hano ku murongo wa karindwi wabuze ngo mbese hari iri shyanga rikomeye rifite Imana iriri hafi nk'uko Uwiteka Imana yacu ituba hafi iyo tuyambaje umuntu udukurikiye sinzi hari igihe upfuka mu gasenga ugasaba Imana kandi nashidikanya inshuro nyinshi yagiye bigukorera nibyo itayisa byarabikoze ariko se wowe wiyumvute ko wababyibura mu iryo shyanga ry'Uwiteka ishyanga ryumvira amagambo y'Uwiteka yavugishije n'akanwa kayo reka Imana tugire neza amen niduhe guha agaciro ino jambo kandi duhe guhindura kugira ngo tugendere mu ijambo ry'Imana mu izina rya Yesu dusenga Imana urakoze data mwiza kuri Imana ikomeye ubuntu bwawe buratugose kandi imbabazi zawe ziratugose n'ukuri ntacyo twagushinja izina rya rihimbaza amen uko bwije n'uko bukeye ugenda duhuguza ineza yawe utwibutsa ko turi abana bawe kandi bakomeye nta kindi rero dusabwa buretse kumvira amagambo yawe wandikishije kandi ukayavuga n'akanwa kawe utubashije kumvira data amen data mutanga bugingo tuguhaye ibyacu byose tuguha umutima wacu kugira ngo ugengwe nawe muri uyu munsi mu izina rya Yesu tubisenze amen amen, amen.